Amazina yanjye ni Mukabasenga Anita, nkaba ndi umufasha wa Twiringire Jean Martin, nkaba ndi mama w'abana. Biragoye kugira icyo mvuga ariko birakwiye ko nanone mvuga. Reka dushime Imana bari twitaho uko bwije n'uko bukeye. Imana ni igitangaza, irahambaye. Ihabwe icyubahiro. Nkomeje gushimira abantu, inshuti n'abavandimwe bakomeje kuza batugana badutabara, reka tubashime. Imana ikomeze ibahe umugisha. Igisubizo uriya mukobwa mukuru mwabonyemo umwana wa mukuru wanjye, ariko namufataga nk'umwana wanjye. Biragoye kugira icyo mvuga ariko birakwiye kumvuga. Reka nshime Imana ikomeje kubana nanjye imbaraga. Ndashimira nanone mwebwe bantu mukomeje kuza mutugana, muza kudutabara, muduhumuriza uko bwije n'uko bukeye. Imana ibampere umugisha. Imana ni igitangaza. Ntabwo nabitekerezaga. Umuryango wanjye twari tubanye neza bikomeye pe. Navuga ko ari ijuru rito. Umugabo wanjye yankundaga, namukundaga, byarenze kuba sheri. Aburaga uko mwita ku buryo avuga ngo ni papa, kuko ni impano. Ntaruhuke, nziye kandi ibyiringiro ko nzamubona. Imana yaduhaye impano nziza, umwana w'umuhungu w'imfura witwa Aruno. Aruno yari umwana udasanzwe, afite imico papa we. Aruno yakundaga Imana. Papa we yarabateguye, ndabizi neza, yarabateguye. Nzamubona, nzamubona. Imana irongera iduha umwana ko atagize, njyewe yaranejeje. Iyo yagombaga kunkorera yarabikoze. Nubwo inzozi ze abashije kuzibona zirebesha amaso. Imana yamuruhuye, hari byinshi yamurinze. Uyu mwana afite amateka kuko yampamagaraga mu mazina yose. Yampamagaraga mu mazina yose. Yampamagaraga mama Aruno, yampamagaraga mama Nene,
yampamagaraga mama ati yari afite amazina menshi mpamagara, ariko ashingiye ku bandi bene nyina abona aho ngaho. Niko navuga gusa Imana yabarinze, hari ibintu byinshi yabarinze. Bakundaga papa wabo, bikundanye ngo birajyana. Bakundanaga cyane, gusa Imana imbabarire, amanje kwitotonda. Imana avuga ni kubera iki yemeye ko nsigara, ariko Imana ifiteho umugambi ukomeye, kuko papa wabo nanjye yifuje ko bagendana tugatahana, ariko ntabwo yabashije gukunda, ari ku mpamvu zinturutse, ari ubushake bw'Imana. Imana yateguye izi mpamvu, kandi nanjye ndaharanira kandi ntashidikanya ko muri kiriya gitondo ngomba kubiharanira uko byagenda kose, kugira ngo nanjye nkazabona. kandi mfite kwizera pe. Umuntu yavuga byinshi kuri bo, gusa sinabirangiza. Nje muri kiranga. Imana ni nziza kandi ibihe byose, uko umusangiza w'amagambo bivuze. Amazina yanjye ni Habimana Fiacre, uyu mutware w'uru rugo duteraniyemo Twiringire Jean Martin yari muramu wanjye, kuko yashakanye na mushiki wanjye, uwo akaba ari yari gucura iwacu. Aza kugira umwanya wo kugira ibyo muvugaho, ariko munyemerere kubera ko ntekereza ko ejo ntazabona umwanya nk'uyu, munyemerere mu izina ry'umuryango wa papa umbyara Pastor Nzabifasha Simoni, no mu izina ryanjye bwite, ngire abantu ndetse n'inzego nshimira by'umwihariko bitewe n'uburyo babanye natwe muri iyi minsi y'amage turimo. Urwego rwa mbere nshimira, ndashimira cyane ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu n'inzego zirushamikiyeho, umurenge wa Gisenyi n'izindi nzego. Impamvu nshimira urwego nuko babanye natwe mu bishoboka byose, baduteye inkunga, baraduhumurije, turabashimiye cyane. Urundi rwego nshimira ni Firidi y'Amajyaruguru y'u Rwanda rw'Amajyaruguru y'Iburengerazuba, ni urwego rw'itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi rukorera muri aka gace dutuyemo ruzwi nka North West Rwanda Field. Aba nabo inkunga yabo yatubereye ingirakamaro muri ibi bihe, ndabashimiye cyane. Urwego rukurikiraho nshimira ni intara y'ivugabutumwa ya Gisenyi n'amatorero ayibarizwamo. Ibikorwa mwakoze turabizirikana, kandi natwe muzadukenera muzatubona.
ndashimira kandi umuryango abo tuvukana twonse ibere rimwe, abavandimwe, babyara bacu, abashingiwe bashiki bacu, abo bose bagize uruhare rukomeye, nabo ndabashimira. Undi muryango nshimira ni umuryango wa Muzensenga Gerard, umuryango nashatsemo, nabo inkunga baduteye turayizirikana, kandi mpagaze imbere y'abantu bangana gutya basezeraniye ko natwe muzadukenera muzatubona. Ndashimira kandi bikuye ku mutima umuryango wa Muzehe Hategekimana Mieri, bakomeje bamuvuga. Uyu muryango ndawushima cyane, ibikorwa byinshi babigizemo uruhare, Imana ibaha imigisha. Urihangana nkomeze ngeze ku matsinda cyangwa se amahuriro y'abantu batandukanye. Ndashimira by'umwihariko Kimina mbarizwamo cyangwa se itsinda yitwa Twese umwe umwe twese, aba batugiriye akamaro cyane, kandi nabonye umwe mu bayobozi b'iryo tsinda ari hano, Muzehe Papa Isimbi, kugira ngo namubonye. Ndabashimiye cyane, kandi iri shimwe muzarengereze ku bagize iri tsinda. Ndashimira umuryango wa Kabarura Friends. Kabarura Friends ni abaturanyi ba muramu wanjye ahangaha muri kano gace duherereyemo. Nabonye Muzehe Gerard, ndagira ngo irishimwe muzaritugereze kuri abaturanyi beza. Ndashimira iri tsinda ryitwa Inshuti za Kristo. Inshuti za Kristo ni umuryango mwiza Turingire Jean Martin yabarizwagamo, umuryango uhuje cyane abo basengana, barimo abayobozi b'itorero n'abandi bantu. Inkunga mwaduteye turayizirikana, yadukoze ku mutima. Itsinda nsorezaho ni itsinda ryitwa Kivu Together Sports Club, nanjye ndibarizwamo. Ni itsinda twahuriragamo n'abagabo barimo na Turingire Jean Martin. Ni itsinda twakoze tugamije gukora imyitozo ngororamubiri kugira ngo tugire amagara mazima. Ahangaha naho nabonye bamwe mu bayobozi baryo barimo ba Muzehe Rusigariye n'abandi, namwe ndetse na Muzehe Arona ari hano. Namwe ndabashimiye, kandi babwira ko inkunga mwaduteye tuyizirikana. Ntabwo ndavuga abantu ku giti cyabo, kubera ko nshobora gukora ikosa ryo kugira abo mvuga abandi nkabasiga, ariko reka mbabwire ko abantu mwaduteye inkunga mu buryo butandukanye turabashimiye, kandi tubasezeraniraho ko natwe igihe muzadukenera muzatubona. Bavandimwe duteraniye ahangaha, inshuti z'umuryango wa Turingire Jean Martin, tariki 28 z'ukwezi kwa kabiri, umuryango wacu twagushije ishyano. Wambanjirije yabivuzeho, n'uriya mwana yabivuzeho, ntabwo mbitindaho. Nge inkuru nayimenye byatinze rwose, mu bintu byanshegesha umutima, n'icyo kintu cyarambabaje bikomeye. Iyi nkuru nayibariwe bwa mbere n'umwe muri baramu banjye, nawe wabuzemo umwana, umwe muri bana n'iriya mpanuka, kandi uwo muramu wanjye we atuye i Musanze. Ubwo nari ndi mu rugo ndi kwitegura gusubira ku rusengero, kuko dufite gahunda yo kwitorero twagombaga gukora, nagiye kubona mbona telefone ye irampamagaye, ndayitaba bisanzwe. Ati se muri amahoro? Ndamubwira nti turi amahoro, uretse ko tumaze iminsi dufite ibibazo by'uburwayi, abana barwara, ariko muri rusange turi amahoro. Ati muri amahoro? Turi amahoro rwose, ntiretse ubwo burwayi. Ati rero hari umuntu mpamagaye atambwira ko umukobwa wanjye yakoze accident. Ndamubwira nti ariko abantu n'abateka mutwe, ntigomeze no kubataho umwanya, ntabwo ibintu nk'ibyo byaba. Uri Musanze, nge ndi hano i Rubavu, iyo nkuru uyimenye mbere yanjye. Numva arahigima, ariko ndanamubwira nti ariko nditegura kujya ku rusengero, ahubwo fata
uhamagare Musanzire wawe ari we Twiringire Jean Martin wivomere ku isoko. Uwo mwanya uko twaganiye nyuma yambwiye ko telefone yahise ayihamagara, telefone yumva ntabwo icamo. Cyokoze nyuma yaho aza kumbwira ati ariko muhamagaye ya telefone y'umukobwa wanjye nitabwa n'umuntu ijwi rimwe ryari ryampamagaraga rimbwira ko umukobwa yagize accident. Numva ikintu kinyuze mu mubiri. Ndavuga nti yewe reka nanjye nifatira amakuru yanjye. Ako kanya umuntu natekereje guhamagara n'umwe mu inshuti ze zikomeye, umugabo witwa Festus ari na hano. Muhamagaye nawe numvisha asa n'uri kurira ahubwo. Arambwira ati yewe ahubwo tebuka ati ngende kwinjira ku bitaro. Urumva nawe inkuru yari ntago yayimenye kuki. Ubwo ako kanya ndi mu cyumba, imyenda nayo nambaye nagiye gusenga, niyo nagomba gusubirana muri iyo gahunda, ariko narayishatse ndayibura kandi yari iri hafi aho narindi. Abambonye muri uwo mugoroba mwabonye ko nari nambaye rwose nk'umuntu wagira ngo ntinagiye no gusenga ahubwo. Umwenda nabonye hafi niho nahise nshiramo, mba ngiye mu modoka, ntabwo nzi imodoka ni igitangaza cy'Imana nacyo. Adamu nawe hari umuntu yari yagiye gusura, mpita muhamagara ndamubwira nti tugushishishana mu muryango. Umuryango urashize. Ndamubwira nti ariko ngewe ntubumfashe imodoka ngiye ku bitaro, nawe nubishobora uhansanga. Nigera ku bitaro cyakiri nababwiye cyambabaje, narahageze ndabaza ngo munyereka aho iyi accident ibereye. Barambwira bati ntacyo urajya kuhareba, ahubwo tugende kuri morgue. Undi muntu twahuriye kuri urgence abarambwira ati ariko ahubwo kwirirwa uhita ujya kuri morgue, ahubwo reka tugende tujye kuri urgence kuko hari akana karimo kagihumeka. Ndagira ngo mbabwire ko ahari muranyihanganira menya nafashe umwanya muremure. Ndagira ngo mbabwire ko iriya modoka yari twawe na muramu wanjye Twiringire Jean Martin yari irimo abantu 8. Bagiye ikamyo yigwira aho bari hariya nkuko bahavuze hafi y'ibitaro bya Gisenyi. Harimo Twiringire Jean Martin, harimo abana be 3, harimo umukobwa wuriya muramu wanjye nababwiye wampamagaye, harimo akana k'agahungu kundi muramu wanjye Muhire Vedaste, abantu benshi baramuzi. We nta nubwo ari hano kubera ko kana bahise bakajyana CHK, ni nako ndaza kugarukaho. Harimo murumuna wa Twiringire Jean Martin ndetse n'umwana we w'imfura. Abo bose maze kuvuga uretse kariya kana ka Muhire Vedaste, nako nkigera kuri urgence umuntu yahise amfata ngira ngo Neria, ahita ambwira ati tugenda ahubwo tujye kureba. Hagezeho nsanga bagacometse ibyuma bikongerera umwuka. Cyokoze bitamvuga nti mumfashe rwose dukora ibishoboka byose nibura bari ko turokora. Abaganga bagiye ndabashimira cyane, barambwira bati turi ahubwo twamaze kubona tugiye kugatwara. Ubwo ako kanya mushiki wanjye Mama Bonheur nawe yahise angeraho, yavuze ijambo rikomeye ryankoze ku mutima. Yaravuze ngo kumbi ngo ni Joshua, ngo nari umwana umwe nibura mu bana nibura akabari warokoye. Cyo kintu cyankoze ku mutima, ntago hagaze ko nagiyeho note cyo gihe kimbwira, ariko nabonye urukundo yagaragaje nawe. Ngo nari nzi ko ari umwana umwe. Ako kanya bari kuvuga ko ambulance imaze kuboneka. Ubwo twarimo twirukanka dushakisha uburyo kugira ngo ahita agenda, mpamagara i Kigali kuri CHK abantu b'inshuti ngo bahite bamwakira bidatinze. Naje kubona mbona Festus angezeho ngo ariko ngo turi kubura umwana umwe. Ndavuga nti si yabaye yarabuze, wenda hari undi muryango yagiyemo, kuko bari babiri babanza bari mu kigero cy'abana banjye hari ukuntu nabo bajyaga bagira gucya bakava ku rusengero bakazi wanjye. Ndavuga nti wanjye ho ntabariyo kuko ntawe nabonyeyo, ariko wenda ubwo abuze ahari n'umwana umwe uriya w'umukobwa
bakurikira Arno barambwira bati turamubuze. Ndavuga nti buriya yabaye yagumaga kubura nibura tukumva hari umuryango utubwiye ko wenda yawugiyemo, ariko kubwo ubushake bw'Imana niko nabivuga, ahubwo bari barebye imibiri ntabwo bari bayirebye neza. Uwo mwana nawe yararimo, baza kumbwira ko nawe bamubonye, numvaga inda. Ubwo rero bavandimwe navuga byinshi, ariko twagushishano mvuze kuri muramu wanjye Turingire Jean Martin, nababwira ko navuga ko Turingire Jean Martin uko nari muzi nabikubira mu nyuguti zigera muri ebyiri za I cyangwa U. Navuga ikintu cyitwa ubutwari, murumuna we Bosco yakivuzeho ntago ndagitindaho. Navuga ikintu cyitwa ubunyangamugayo, ngira ngo abamuzi murahamanya nanjye. Uriya n'umugabo washoboraga no kuba wahereza amafaranga ukamubwira utaye amafaranga agenda uyanjyanire cyangwa uyambikire, akagenda akayabika yakugarura nkuko wayamuhaye. Cyabuze mu bantu benshi muri no minsi, yari inyangamugayo. Indi nyuguti ni hagarariye ubwitange. Uriya mugabo nahoze mvugana na Muzehamira ari kumbwira ati tubuze inkingi ya mwamba mu muryango. Ndamubwira nti ngewe nashegeshwe, ndikumubwira nti twewe n'umuryango wacu twagize ingorane, bakuru banjye bose bagera muri batatu ntago bakiriho, nsigara nsa naho ari njye uhagaze mu muryango, nari nge mutoya. Buriya najyaga ngira umushinga mu rugo cyangwa se ikibazo nkahamagara Turingire Jean Martin tukicarana tukagira ibyo tunoza tukabishyira ku murongo. Turingire Jean Martin yari umugabo witangira abantu bose, no mu itorero n'ahantu hose abantu benshi barabihamya. Ngira ngo rero navuga byinshi cyane, ariko reka ngaruke kuri mushiki wanjye, nanjye nkoresha uyu mwanya kugira ngo muhumurize. Abuze umukunzi we, abuze abana be, ariko umugabo we yaramubaniye neza, afite inshuti zitandukanye, ariko inshuti namubwira akwiye kunambaho kurusha izindi zose ni Yesu. Niyo nshuti iruta izindi zose. Reka mubwire ko nk'abavukanye be, abavandimwe, baba mu muryango yashatsemo, baba bo mu muryango tuvukana nawe, tuzamuba hafi. Yo nakomeje kugenda bimubwira, mubwira ngo niba nageraga hano iwawe inshuro wenda imwe mu cyumweru, ndazongera zibe nyinshi, ariko nkuko mbivuze unambe kuri Yesu, niwe nshuti idahemuka. Ubwo navugaga nashimiye umurenge wa Gisenyi, kubera buriya rero mu bihe nk'ibi umuntu agira amarangamutima ukibagirwa wavuze n'ibyo utateganije, niba ari uko ari wo ntuyemo. Nashaka gushimira umurenge wa Rugerero, nabonye n'umuyobozi wabo n'abayobozi babo barahari, nababonye mu iteraniro, ndabashimira cyane. Nashimiye akarere ka Rubavu n'inzego zigashamikiyeho, by'umwihariko umurenge wa Rugerero. Ntatinze rero babigarutseho, Imana yemeye ko bigenda kuriya. Imana yemeye ko Turingire Jean Martin ari kumwe n'umuryango we, ari kumwe na murumuna we, basinzira bavuye gusenga. Ibizwe n'Imana, Imana niyizi byose, ariko dufite ibyiringiro ko tuzababona ku gitondo cy'umuzuko. Ndabashimiye, mugira amahoro y'Imana.